Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti z'ibiganiro byacu, tugarutse tuganira ku ndwara zituruka kuri za karande zo mu miryango, ku kwica amahame remezo agenga abantu, cyangwa se indwara za kirazira. Muri zo rero akenshi indwara zituruka muri ADN y'umuryango, ugasanga abantu rimwe na rimwe batamenyereye imiterere y'izo ndwara, uburyo ki zivurwa, ugasanga batabizi, rimwe na rimwe zikagera ubwo zishobora kwica abazirwaye, bice cyangwa barenze kuri kirazira. Muri izo ndwara dukunda gusangamo amahumane, dusangamo amahano, dusangamo abantu bakunda gutitira cyangwa se bakaba bazizingi, ugasanga baracitse intege, dusangamo autisme, dusangamo abantu bishwatagura, abantu bakunda kurwara indwara z'amahano zituma bishimagura, dukunda gusangamo ibisazi, dukunda gusangamo ibicuri, dukunda gusangamo ubumuga, dukunda gusangamo abantu batubaka, ugasanga umukobwa ushatse kubaka biramunaniye, ugasanga umugabo ushatse kubaka biramunaniye, ugasanga ni indwara y'umuryango, indwara ya karande. Ushobora gusangamo indwara cyangwa se ibimenyetso by'intonganya, abantu bakunda kugira ibibazo by'intonganya bya buri gihe. Ushobora gusangamo impfu za hato na hato, accident za hato na hato, imitungo igenda nta mpamvu, ugasanga biba ku bantu bose bo muri uwo muryango. Ushobora gusangamo ibihombo runaka, ushobora gusangamo indwara runaka nk'imivuduko z'amaraso, usangamo nyine abantu, ugasanga ibihombo byibasiye umuryango runaka, ugasanga abantu ni abacuraguzi. Murabizi ko kera bacuraguraga, ariko biravugwa ko umuntu abivana kuri se cyangwa kuri nyina cyangwa se kuri sekuru. Rero umuti wo gukiza karande ntabwo ari ukwica karande, nta nubwo ari uguhamba karande, ahubwo dufite umuti duha abantu, tukababwira imikorere n'imikoreshereze yawo, bigatuma izo za karande zidakomeza kwataka abantu mu miryango yabo, cyangwa se ngo zikomeze gukururukana mu miryango yabo. Ni karibu, ni karibu ku ivuriro ryacu, ni karibu aho dukorera. Muzaze muri benshi kandi muhererekanye iki kiganiro kugira ngo uwo ari we wese ufite ikibazo cy'uburwayi gifatiye kuri izo ndwara za karande, ku nyatsi za karande, ku bihombo bya karande, kuri accident za karande, ku burwayi bwa karande, mutugane tubafashe kandi tubahe intsinzi ibatsindira, ibafasha gutsinda ibibazo bihereye kuri za karande zo mu muryango. Kandi ntabwo twebwe turandura karande, twe tukwigisha uburyo bwo gutuma karande uyiyobya ntishobore kugiraho ingaruka. Murakoze, mugire ibihe byiza. Banyafurika, by'umwihariko Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ikigo Hidden Polyclinic mu kuvura indwara zananiranye giherereye ku Kimisagara munsi y'isoko kuri sitasiyo SP, hamwe na Dr Rio n'abasipesiyalisite mu kuvura from Nigeria, tuvura indwara zikurikira: uburozi bw'amoko yose, ubutegano, imyuka mibi, uburozi butera ibisazi, ubw'uburyano ndetse n'akarande zo mu muryango. Tuvura indwara z'umubiri wose, umuvuduko w'amaraso, hépatite B na C, igifu, impyiko, indwara z'ubuhumekero, asima, bronchite n'izindi zose. Si ibyo gusa, tuvura indwara z'uruhu, vitiligo, ibire byo mu maso, indwara z'amagufa, rubagimpande, gute, umugongo n'ibindi. Indi spécialité, dutanga umuti utuma umugabo wawe cyangwa umugore wishakiye ataguca inyuma. Ku bagore n'abakobwa babuze amavangingo, nitwa gisubizo. Ku mugabo bafatiriye ujya gutera akabariro akabura ubugabo bwe, nicyo gihe ngo tumusubize agaciro mu muryango we. Dukorera ku Kimisagara munsi y'isoko kuri sitasiyo SP. Ku bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero ubona kuri screen yawe. Ivuriro Hidden Polyclinic, gira ubuzima bwiza.